Ikibazo cy'imitungo ikomoka kuri ruswa n'izindi nzira zitemewe n'amategeko ivanwa mu bihugu bimwe ikajya guhishwa mu bindi bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, kuyikurikirana bikagorana, kigiye kubonerwa umuti. Inzego zishinzwe kurwanya ruswa muri ibyo bihugu mu nama yateraniye i Kigali byemeje ko hashyirwaho ihuriro rizabifasha kubona amakuru yose kandi yihuse ku cyaha cyo kunyereza umutungo, nk'uko bisobanurwa n'Umuvunyi mukuru Aloyiziya CYANZAYIRE. Uburyo ibihugu cyangwa inzego zishyiraho kugira ngo byorohe guhererekanya amakuru cyane cyane bidaciye mu nzira ziri fomo. Iyi network imaze kujyaho, buri gihugu cyangwa buri rwego ruri muri network rutanga abantu twita ba focal points. Abo bantu rero bagira uburyo bwo gukorana bworoshye. Muri buri gihugu haba hari aba focal point, niba hari information ikenewe mu kindi gihugu ba focal points nibo bakorana kugira ngo bahane amakuru akenewe. Niba hari imitungo dukeneye gukurikirana mu gihugu runaka dutekereza ko yaba yarahishwe mu gihugu runaka kiri muri iyo network, ba focal points baravugana na mbere yuko abantu bajya mu nzira ziri formal kugira ngo mubone information zose mushobore noneho no gukurikirana ibyo mwifuza gukurikirana. Umuvunyi mukuru avuga kandi ko iri huriro Asset Recovery Network rizorohereza ibihugu birigize kuzuza inshingano zabyo zo kurwanya ruswa, gukurikirana ndetse no kugaruza imitungo inyerezwa biturutse kuri ruswa. Ntabwo ushobora kuvuga ngo urarwanya ruswa mu gihe imitungo ikomoka kuri ruswa udashobora kumenya aho iherereye ngo ube washobora no kwigaruza. Guhana ruswa hari uguhana umuntu, ariko hari no kugira ngo n'ibyo yatwaye bikomoka kuri icyo cyaha yo kubigiraho uruhare bigaruke mu isanduka aho yabikuye, bifasha abandi baturage. Ibihugu bitari mu mahuriro nk'aya abifasha kubona amakuru yihuse ku cyaha cyo kunyereza umutungo ukomoka kuri ruswa, ngo bikunze guhura n'ingorane z'amategeko y'ibindi bihugu mu gukurikirana no kugaruza iyo mitungo, kuko ngo bica mu nzira ndende. Dona Yamuremye, Televiziyo Rwanda.